My life in high school. Kuri kundeba gutyo. Ntacyo, ugarutse se kurwana nanone? Aha noneho numva usigaye ufite imbaraga, noneho ushaka turwane. Ntabwo aricyo kinzanye, ahubwo ikintu nashaka kubwira nyine mine, nashaka gusaba imbabazi. Nzi ko utabyumva neza. Nje kugusaba imbabazi, nase ubundi si buriya bwonyine twari dushwanye? Ndabazi Nande abakobwa se? muri iki kigo. Oya, reka nkubwire kare, sibyo? Njyewe narahindutse, urumva? Kandi ikindi, burya iyo ufite inshuti mbi nyine nawe uba mubi, sibyo? Ariko njyewe nabonye nta ribi ryawe, niyo mpamvu uje gusaba imbabazi. None se hari ikintu wankora? Kuki se nje gusaba imbabazi? Ndi mukuru, nawe uri mukuru. Yes. Nicyo utumva? No, ntacyo ndi kumva njyewe. Reba. Ahubwo Banza urebe. Ya, njyewe ndakubona. None mu nyuma yo kumbona, urumva ari iki nshaka? Ni ibintu byoroshye. Aha. Aha. Ibintu byoroshye erega, uri gushaka kuvuga ngo ni ibintu byoroshye kandi uzi ko amanota ni dosi uyatanga, then nawe aguha amanota n'ubundi abarimu bawe baguhaye. Ariko uri umuyobozi, ibyo by'amanota tunabireke, kuko kuyama uri buyama, ariko tubirebe, si wibana, uribana? Njye sinzibana. Uribana. Yego. None kuba nagusura hari ibirenze? Maze bajya bavuga ko nanjye nawe dukundana se. Nase ibyo ngibyo kubivuga se atari byari icyo bitwaye? Nyine ntacyo bitwaye, ariko basi wakabaye ufite nk'umuntu ukubwira utugambo twiza, usa nakwita chéri. Eee, wanamunyita buriya. Oya. Umunsi ko ndeba ufite imisatsi, muri iki kigo nta misatsi dutunze, bimeze bite? Barabikwemereye? Hari akabazo ngira, ariko babiganirije umuyobozi byararangiye. Which means ko we mean a lot to you kuba wakiyemeza. Habaye izize, habaye ikintu. Ese wowe batuje bakakubwira? Cyabaye, nta muntu wapfuye, ntawe birukanye, ntawe babangamiye, ni ibyanjye namwe nje kubabwira. Then proceed. Icya mbere nyine umve ko nyine binerarereje, n'ubundi ahita nyirwara. Ese Ariko watubwiye ibyo? Icya mbere, Byumvikanye. nshaka kubasaba imbabazi kuba naratumye babahereza weekend, abandi banyeshuri bakabishyiramo. Yes, nashaka kubasaba imbabazi. Telefone ze warayinguriye wowe? Witwa nde? Nitwa neza, urambaza nitwa nde wowe? Ahubwo wowe uri nde? Ngenda animateur. Animateur, baba animateur neza gutya koko. Aguze wowe tuwaturutse he none? Babambwiye ko hano muri iki kigo neza Akabakubwira neza ibiki? mwigize Wowe nubwo rwanwa aba animateur wangaha. Umva, reka nkubwire. Akava muri ayo ubwo ava imbere no guturitsa wowe. Nyereka action ko utari umwana. Turi kumwe nyine. Turiza papa we nimuvugane na mwana. Ese niba ubasha kumusuzugura, ngenda animateur, prof wawe ubwo we bimera gute? Bajye batuzanira abantu No. bafite ubwenge, bakuze. Tubyoroshye, genda ubwire uwakubwiye uzi ko njye nakwirukanye. Ese umuntu urebesha amaso ane nta nubwo ubasha kureba? Nta, ndareba iki? None ukaba wambaye rinete se, ubundi ngo urebe iki? None ushaka Nagira ngo ndebe iki? wambaye izo rinete kuko utarebaga neza, wenda washakaga kureba. Warya si wose. fresh. Wambwiye ko witwa? Nitwa Keila. Kelia? Keila, please. Kelia? Keila. Eh, Keila. Ariko mvuga yiyemera man, baba papa, abapapa se ninde watetira? Ngo ba se wa Berite ngo nabo bakundana gusa. Oya. Berite wo muri Uganda. Ntumbwire. Jackson papa ngo nawe barakundanye. Nanjye na papa barakundanye. Ariyari yari ari mu Rwanda ukora mukobwa, ariko ngo arabatunze. Ndetse akamaze ngo mwajya muri iki kigo. Ibiki bitunze ibindi, ariko wowe Mujya bijya. Ikofiye niyo murya gusa. Nase tuba tuva mu rugo iwacu bataraduhaye argent de poche. 20,000, kandi we papa bimuha 50,000 buri None se cyumweru. utekereza ko ikintu umubyeyi wawe ataguhaye nuko aba agifite? Akaba ari naho kirangiriye. Fata iki.